Ndabasuhuje cyane aho muherereye hose. Yego, murabona agakobwa keza se? Yego, karumvika neza. Yego, kinabwira rero. Yego, kumana. Nababwira yuko nyine ndi umukomediye, mwagenda nyine mukajya kuri ino Bonheur Comedy, mugakanda subscribe. Ntabwo mana tujya tubana buri munsi, ndetse n'umuntu ushaka umupira nawe nawumuha. Abantu bumva munshaka WhatsApp. Abantu mwese mwambazaga umupira wanjye, wanawushaka mwambaza WhatsApp, tujya tubana buri munsi. Ushabona agakobwa keza. Kirabwira rero, ni umukomedi. Jya kuri YouTube mukande subscribe kuri channel yitwa Niyo Bonheur Comedy. Ndabakunda, umuntu ushaka umupuri wese nangerewe nseka neza arata. Ndabakunda, sibyo ibishuri, sibyo ibibebe, ndabakunda cyane. Mumeze mutese. Ndabakunda. Sibabona agakobwa keza, shanseka neza, mvuga neza. Umuntu ushaka umupuri wese nawumuha, sibyo ko na buri kana ndakumusaba umupuri wanjye nawumwima, kuko niko na type yanjye. Ndakomana ariko shagiye sha ndikunda sha rwantuza bandikundaga rwa rukishango, nkunda rwa rukimufasura sha. Sabaza cy'umupuri mwiza sha, ndabakunda n'agakobwa keza. Yewe ndatanga umupuri yewe, umva mbabwire, urumva ngewe nkunda gutanga umupuri. Umuntu wese ushaka kunkoreza ajya kuri YouTube abone channel yitwa ngo Niyo Bonheur Comedy, ubundi ntazajya abona ibintu byanjye byose. Murakoze. Hello guys, nizere ko mumeze neza cyane. Ni wa mukinnyi wanyu kuri Niyo Bonheur Comedy no kuri Bihemu Comedy. Rwose nk'uko muri kubibona, rwose nari narazambye, maze iminsi ku gitanda rwose mu bitaro. Mukubona ko twari twaranakwamye, nta gukina, nta kubagezaho udushasha, ariko mwihangane, ubu ngubu byabaye tayari. Mukubona ko rwose imitsi yabaye ntuza, imitsi yaranoze rwose, ariko ubu tugiye kujya turabatamo buri munota, buri munsi, buri saha rwose. Umva, mujye kuri YouTube mukande subscribe kuri Niyo Bonheur Comedy, kandi muje no kuri Bihemu Comedy naho muhakande, naho turahakoreraga. Mujye murabireba rwose. Ubu ngiye kujya ndabatamo imizigo noneho. Ubu nagarutse ndi muzehe Bihemu. Okay, ukanda subscribe kandi uhora n'amahoro y'Imana, kandi umugisha ni urwawe. Okay.